try me, try me, indirimbo nziza cyane, indirimbo ya Charlie and Nina. Uracyakurikiye, of course, Radiant TV 10, ikiganiro ni The Link Up, turi mu isaha yacu ya kabiri, ariyo The Turn Up. Umva, nari nabikubwiye mu kanya ngo ndagaruka nakira umutumirwa wacu wa mbere, nindeze, reka tumwakire. Ni umuntu w'umugabo nabonye, nta bintu byo kumuvuga mu izina, ni ukumwubaka nabibibwira, ariko nshobora no kukubeshya, ugasanga nk'ikintu ntavuze kandi yagombaga kukivuga. Reka tumuhereze umwanya atwibwire, atwibwire tumumenye, turi kumwe nande. Hano bw'ibihe bihibindi bintu bigahinduka, hano bw'izuba riseruka urigateba rikarenga, sinzohinduka, sinzohinduka, hoya sinzohinduka, sinzohinduka. Yes, nitwa Masterland, nkaba mvuye Bujumbura i Burundi, nkaba ndi umuririmbyi cyangwa umuhanzi, nkaba producer, na producing indirimbo, nkaba kandi na CEO wa studio yitwa Master Music, ariyo studio yanjye yinyanyira imiziki, niko navuga muri yitwa Masterland, akaba araturutse Bujumbura, akaba ari umuririmbyi cyangwa se umuhanzi, akaba ari na CEO wa studio yitwa Masterland Master Music, kandi nkaba na producer, nkaba na muganga. Ukaba muganga? Muganga w'imitima. Umaze kuvura bangahe? Abasinzikaje n'umutima n'agahinda, ubwo nawe n'uburimwo ni ugusuzuma. Kugira experience umaze kugira, ushobora kuba umaze kuvura nk'abantu batanu, cumi. Kugira ngo ubimenye, warabyuze indirimbo yanjye ifise, nimba ari ibihumbi icumi cyangwa ari ibihumbi ijana, abo nyine nimba narabavuye. Uvura abantu bose, kandi bavura a distance. Naho waba uri muri USA, naho uri China, ndakuvura ntagukoze ko mama. Ubwo se rero turakwitikira, uwo muganga turamushyira muri iyo kategori. Kategori y'abaganga se ba... Bakaridiya. Bavura batagukozeho. Aho ushobora no kuba unabarwaza. Ndakugwaza nkakuvura, nta kibazo ntera. Masterland ni iki? Umuntu ubonye Masterland ku munsi wa mbere, bwa mbere ari ubwa mbere amaso ye mbega arebye Masterland, ari ubwa mbere amatwi yumvise Masterland, ni iki kintu umunyarwanda uri gukurikira aka kanya, se abantu batandukanye badukurikira aka kanya bakeneye kumenya kuri Masterland? Masterland icyo bakwiye kumenya kwanza ni Burundi. Burundi kuko Burundi maze kubona Burundi hano ndabwambaye, kandi uko maze kumva Burundi cyumva Burundi ukacyumva kandi n'umuziki. Kwanza ni identity yanjye ni Burundi, n'akazi nkora ni umuziki. Amarere nkora n'umunyamuziki, rero ngira ndapresenta abaririmbyi bose b'Abarundi muri kano kanya n'umuziki w'Burundi, muri kano kanya mba ni nka ambasada w'Uburundi muziki muri kuri TV 10 muri kano kanya. Ego niko navuga. Umaze kugeza aka kanya umuntu ukubonye bwa mbere ushobora kuvuga ati uyu muhanzi se ni ubwa mbere tumubonye mu Rwanda, ariko se hano i Burundi umuziki wa Masterland uhagaze gute? Yari ku ruhe rwego kugira umuntu amenye ati ni umu upcoming artist aracyazamuka, cyangwa se ni umuhanzi wamaze kugera ku bikorwa byinshi, umuhanzi navuga ngo uri hejuru top artists, bimeze gute? Usanzwe muri ino myaka usanga umuntu adashaka kwivuga gusa ngo na kuriya, ariko nabwira abari kadukurikirana abashaka kumfollowinga kuri aya Masterland ku ma social media yose, bakabona feeds zanjye, bakabona ishanga feedback ibyo nkora, ariko nibaza ko ndi umuhanzi, ndi umuririmbyi, nibaza ko ndi mu bakomeye, mu gihugu cy'u Burundi, ndi ma icon. Uri mu bikomerezwa. Yego, ndi ma icon. Ama icon utoreka kuvuga uvuze umuziki w'u Burundi, kuko deja umaze no kuba murika album yanjye ya mbere mu kwezi kwa gatandatu, aho nari nazanye na Wiki Benda kuva i Kampala, yamfashije kugira launch album yanjye. Nibaza ko ndi umuririmbyi w'u Burundi mubo Burundi bufise, niko navuga. Watangiye umuziki wawe ryari? Ndamaze imyaka umwaka uzanzagira birthday y'imyaka cumi. Ko ushaje? Ndashaje cyane. Uzi umwana w'imyaka icumi ko nawe watangiye kuvura abantu? Ahubwo iyo azi gusa ni nk'umusanga
ari mu jambo tatu turi kumwe ejo yitwa campus mu director akambira ngibonga akunda kuvuga ijambo ngibonga mbizi ariko usanga ari tugi duhuri mu gamizi nyinshi zituma progress igigenda iraba slow kuko usanzwe nk'umuririmbyi ikaba ide myaka 10 abakwikuba afisini level iri international ubushasha pariko ikon uvuga ati East Africa ishako yamumenyesha mu ruhando rwa Africa ariko bivanye n'ama na umuntu aweka kuri muziki n'ama challenges atandukanye ubona genda polipura ariko slowly but surely no hanyuma umuntu ashaka kwibaza se mu myaka 10 maselende amaze kugera kuki ariko reka tugume mu muziki cyane twari kujya kurebera mu by'umuziki wakugeje niba yaguze imodoka cyangwa icyo yanaga ari ibyo ngibyo nshaka twinjiramo muri iyo myaka 10 umaze gukoramo ibihangano binga umaze gusobanuramo indirimbo zingahe usanzwe ni nk'uko nawe nakubaza ati mugihe umaze gukora amashusho angahe muri TV yakugora kubara usanga guharura ariko amaze gukora ibintu bikorwa byinshi cyane nakoze ama event akomeye i Burundi nakoze ama hit song atandukanye ubundi bwamenye umva umureka no kugira album launch kandi naza ko na video imwe mu zo kuzunza kwerekana iri kugutwara igihembo cya best video of the year umwaka nyine wa 2019 nibaza ko mba ndi bakozi ni bakozi ubundi bufise harimo abantu benshi badukurikiye wenda mu Rwanda shobora kuba ari nk'ubwa mbere abantu bakubonye cyangwa se basaza bana kubuzi abantu bakunda umuziki bagera ahantu hose bakareba afata ubu byateye imbere kandi nibaza ko ubwa mbere imiziki y'irundi yashyika hano kandi ata interineti ihari byari bigoye cyane mugabo ubu bitamwe no koroha kuko urumva umuntu ashobora kuraba yaje kuraba indirimbo z'umuhanzi w'inaha cyane akacabona ama recommendation avuye i Bujumbura akaza muri YouTube asanga byashyitse imiziki yacu turonka feedback zitandukanye z'abantu bari mu Rwanda uretse ko hari n'abarundi bari mu Rwanda benshi n'abagenda mbona akajya kubasuhuza cyangwa no kubaramutsa abarundi bose bakadukurikirana bakunda n'ikiganiro cyacu cyane kiri hiti ndabizi kiri hiti cyane hari n'abari ahantu bita mu raruko uraruko bavita amajyaruguru y'i Burundi uburaruko bw'Uburundi uburaruko bw'i Burundi za Ngozi za Kirundo za Kayanza uruzumva barabona TV 10 cyane cyane kandi ubwo turabasuhuje cyane by the way tutararenga cyane uvuze ngo kuma hit songs ndagira ngo Masterland muri aka kanya aturirimbireho gato ku ndirimbo yabaye hit cyane ariko turaza kwirinda album yawe umaze iminsi ishize hanze ubwo turayigarukaho mu kanya gatoya indirimbo zitari kuri album yawe umaze iminsi ishize hanze ariko zabaye hit cyane imwe yonyine uyibutsa abantu babanze nyine bakumve neza ko turi kumwe na Masterland nige ndangije nayo nyine yabaye hit sinzo hinduka yabaye hit ifite turirimbireho gatoya kuri sinzo hinduka nige ndangije ndahereye ko ndashobora kugira yitwa ntunde kure nawe nyine urashobora kuyisanga kuri YouTube yanjye nitwa Masterland Official bakagira na subscribe kugira ngo baze barabona nyine ibishasha ufata unkomeze ntunde kure ungume iruhande more nkubona ntunje kure ntunde kure ngume iruhande ntunje kure ntunde kure ngume iruhande ntunje kure ukunda kuririmba urukundo cyane ushaka kumenya impamvu ndashaka kuyimenya ariko iyo mpamvu iherekeranye n'umuntu uba uririmbira cyane reka nabibwire impamvu ni ukubera urukundo ni rugize isi nicyo kintu mwese bihuriye ko imana irafite bikunda na shitani se bikunda n'abantu bose baba n'umuntu mubi wose umutima mubi cyane nashaka kuba umuntu akunda na ufite ukunda harimo umuntu ushobora kuba Masterland hano akavuga ati eyi umusore ko mbona ari mwiza uyu musore ko mbona afite swag buri uyu musore buriya afite umukunzi cyangwa nanjye na applying ese letters ubwo zizakirwa cyangwa byararangiye yarafunze tubwire mu rukundo uhagaze gute wowe ufite umukunzi uri singa uri gusacinga cyangwa se uri singa ntunasacinga narahegeje umujyamara yarantwenza ngo yarashize umujyamara mugabo njyewe
ndasharundira eh aracharundira eh ugeze urundira ugeze ikibazo ikibazo nuko naza mu mahira ndabona bivuze ngo kutubeshya rero oya ikibazo umva ari ndirimbo nzi yaririmbye mu hanzi wa gukina hayitwa Medi yavuze ngo numubona ngo uzamumenya naguramu kumbe azamenyeje yabashe kinjira mu menye mugabo urumwe kano kanya vraiment na ofisi ntaguramubona na ofisi vraiment kandi gusa nari mwigeze ako hari technique abantu bajya gukoresha iyo bashaka nk'abantu benshi urumva mu bintu bitandukanye avuga ati mwa applying hano dufite akazi urumva nawe usapfa simwe ati mwa applying hano ufite urukundo urukundo cyangwa mwa applying bajya bashyiraho n'udufoto twabo twa passport n'ibindi kandi tudakoze tudakoze utaditinze apfa ruga snap ku buryo n'umuntu uzahita umumenye apfa ruga snap chat uvuze Medi noneho tubwire masterland umuhanzi navuga ngo ukomeye cyane i Burundi noneho hano mu banyarwanda mu bahanzi b'abanyarwanda n'uyu muhanzi ukunze kumva cyangwa ukavuga ati uyu muhanzi kabisa nifuza kuzakorana nawe usanzwe nibyo najemwo niko ndashaka gukora collaboration kugira ngo tunoze umubano Burundi n'u Rwanda twicishije mu muziki kuko muziki wamuhuza abantu wama lilink ihuza abantu imuhuza imico z'ubwoko butandukanye nanjye nivuga ati ndifuza ko nakora indirimbo n'umunyarwanda hano kugira natwe dufashanye ikintu bita ni nka exchange kuko hari abamufasha na hano ariko i Burundi uvuga cyane muri kano kanya muri kano kanya ni Medi afite kuva kera kuva kwiza gipimo yumvikana na Bruce Melody nibo bantu bashobora imiziki yabo yambuka gushika hari sino bandi si cyane mugabo je nkanje kubera mba ndi umu artist wowe ku giti cya sasa wowe ureba cyane kuvuga ati muhanzi ndi umuziki we usanzwe nta Jesse Fana simfana umuziki se mu cyangwa umunyamuziki kuko umunyamuziki ashaka kuko kuri ndirimbo nziza n'umunsi ejo akabikora nabi mba ishe genzo muva ko sinaguma ko ngo mbwa ari abafana bari faithful uvuga ati jewe nawe mugabo jewe mfanya ibikorwa byiza ibikorwa byiza indirimbo ye nziza ndayifana uri wese nawe ntabwo ndamuzi njye niyo mpamvu ndashobora kurondera ba underground batandukanye kuko n'umuziki yagiye mwiza uva mu bantu b'underground ndarondera hose nkamenya amatalent bari hayden mu Rwanda se wenda uje mu Rwanda umuntu ashobora kuvuga ati se ni media tour ni ibiki ntabwo umuntu abizi tubwiye ni iki gitumye uri mu Rwanda ni media tour na studio sessions ndasema studio sessions atandukanye muri ma studio yina hana na producer batandukanye kugira ngo nubundi tukomeze kunoza wa mubano mwiza naho ndi producer mba nkeneye ni nka kundi nawe buteka niho gumugize ndi utetse gusa bagenda muri restaurant yindi bagenda no mu sino kure ukuntu bate no mu babanyi ni he nicyo ego ni byo ni jani ni kugenda shuri mugabo vanganye na no kwipromotinga usanzwe yego hanyuma mwigeze kumva tuvuga ku kintu kijyanye na album ye aherutse gushira hanze tubwire ko album ho gatoya mbere yuko tureba indirimbo ziri kuri album album yanjye yitwa Ego n'umwanya iri available kuri iTunes, Spotify n'ahandi hose Amazon n'ahandi basha kuyigura bakayihaha niko navuga mu Kinyarwanda usanga ari amadolari 10 kuyigura ariko no kuri YouTube irahari YouTube yanjye ni Masterland Official nabasabye abanyarwanda mu subscribing turi mu tuvuga ururimi mwumva muzozikunda hamwe indi munyinshi bazokunda ago ya imundi munyinshi nyene hariho indirimbo zenga kuri iyo album hariho indirimbo 15 zose wayishiri hanze cyane mwe gusa oya harimo izo nabanjirijeho cyangwa natanguriye ko ni zijya za sinzo hinduka ewe n'indi twa fantastic ndirimbo ye n'umukobwa twa Samantha igize no kuri na kintu hano kera izo zose zitwa za Lima nakoze nagize ngo zabagize zirabahiti mu Burundi ego nibaza ko iriko ama content menshi amwe n'izindi zishasha rero nshizemwo zitanafite n'amavideo nuza ndakora amavideo bukebuke kuri album rero hariho n'indirimbo zitandukanye hari izo ari yo nshaka kugira ngo tubanze tuyirebe hanyuma tubanze turebe koko ubuhanga bwa Masterland uri kubona aka kanya cyangwa se uburyo yakitinga muri video uburyo aririmba harimo ibyuma
ko hatarimo ibyuma bwo wamwumvishe hari yitwa ngo nzobikora nzobikora se imeze gute reka tubaze tuyirebe turagaruka mu kanya turebe n'indi nayo iri kuri iyo album yatubwiraga umuhanzi yitwa Masterland nibe akabana ngo ati arahanganye cyane na B-Face nawe n'abahanzi navuga ngo barashoboye cyane ya busanzwe muri hip hop yinde baragira ama battle ugira ngo bazamukana aba n'ashyushye n'ashyushye twa ni byiza komba wamenye tubashe no kubona akanya ko kuvuga B-Face kubera na Fabulo fumva ni it's okay it's okay indirimbo yakozwe n'andi amashusho yakozwe n'uwitwa John Elat ariko audio yakozwe nanjye biri mu Master Music nyine ibyo bikomera nzobikora naba ndi bo byita mananiza nzobikora nawe ubyo usaba kwita ku rutare ye nzobikora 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 ariko ndirimba nabivuzeho numva ahantu wari kuririmbira numvaga ngiye gufatiraho none ukuntu isi nzira ariko ndaguhaye imbeho yo mu Rwanda yambaye nyangwaje nyine niyo bidahari niyo bidahari ngiye ubuhanga bwanjye bwo kuririmba urumva ni ikigero cyiza cy'abantu batabufite kiri hasi ariko indirimbo mbonye ni nziza amashusho ni meza amashusho mwayafatiye he twafatiye igice kinini igoma igoma muri DRC muri Kivu ikiyaga mu Musangi mu Rwanda nuko na Congo ari n'amashusho y'Igisenyi kandi Bujumbura nyine iyo ni indirimbo rero imwe mu ndirimbo ziri kuri album yawe kandi iyo niyo yabaye video of the year oya nini nziza pe ira mbonye ari sawa yego video of the year 2019 ase buriya nk'iyo baguhe haye igihembo nk'icyo ngicyo wowe bakiguhereza warebye avuga ati kabisa video za zimwanga nari ngoma nagomba kuzikubita kuko iyi ngiyi ni hatari warayirebye ubona koko yari ibiri usanzwe siniyemera cyane ariko baranyemera ndiyemera cyane mugabo nakubwira yuko ndimo baririmbyi b'abarundi basema video neza yego ndimo ndabizi yego hama byabaye bayishima nogati menshimwe menshimwe kumva hari n'igihe wakoze byiza abantu ntibabibone mbere umva kenshi iyo ukoze ikintu ikagenda neza abantu bakagishima kenshi ntuzo wishime ngo ndashinga ndahambaye njye mvuga ko imisozi ari grace y'Imana byose tukora byose ni ubuntu bw'Imana yego kugeza aka kanya imbogamizi rekana imbogamizi reka neza n'imbogamizi kugeza aka kanya mu muziki wawe nka Masterland kuva igihe wahereye ukora kugeza aka kanya imbogamizi ugihora neza kugeza aka kanya ni izi imbogamizi za mbere imbogamizi za mbere no kubura team ziba ziri strong kuko hari umuririmbyi ego tutavuga ngo finances kuko finances nazo nyine zirakenera team nk'ubumba nkeneye team yo mu Rwanda ishobora kumpagararira nkavuga ati Bujumbura nkoze new song bazokora media tour bazokora release n'ibiki ariko usanga nyine bitugora usanga bize biyadindiza akazi rimwe ugasanga nk'ubu Bujumbura ariho bimwe bice bicererwa usanga timu nyine udukeni timu yagutse iri wide y'abantu benshi bashaka kuba bari mu masectors atandukanye yo tuma umuririmbyi agira ivyo yaba ni challenge imwe muzo nagenda ahura nazo usanga rero kenshi umuririmbyi aciye yibako usanga ndi producer usanga ndi director usanga ndi writer usanga ndi promoter usanga ari icyo utari guhereza umwanya uhagije ya usanga kenshi rero imbogamizi yambaye umusaruro mubi bitanga uri kuraga bagaragara ha muziki mu Burundi muziki mu Rwanda ndabibona ariko ikintu cyo bita creativity ikigendera gabanuka creativity igendera gabanuka usanga rero umuntu wa mwanya kuba concentrated no kuba inspired cyane ko umuntu akeneye kugabanya ibindi bintu umuntu akeneye umwanya wo kuba amazi nk'ukwezi ari ahantu nyine ajya aryama urumva gusa ari nk'ahariya muntu ze hariya muri Nyungwe cyangwa muri parike atembera ubwenge ukajya hamwe ubundi akazagatekereza ku kintu kimwe yego akiyumvira niho aba inspired ariko uri kwiyumvira ngo kuri Instagram ukwishyura ama message y'abafanzi y'aba promoter ntiwajyamye it's too much icyo nicyo kiri mu bintu tugora jewe nandi wari kandi nabyo biba bikenewe hama ikindi nacyo
kindi nacho numuntu kuvuga ni aba sponsor aba sponsor nikibazo mu duhuriye ko nabantu benshi mu Rwanda no mu Burundi aba sponsor barabura kandi ugasanga muririmbyi yakeneye ko muri muziki uwu inyuma yo kuba hariho talent talent ni kimwe hano bishye bafanye ama talent sanga ari karirimba mu cumi dushe ari karirimba se talent ikomeye adafite aho yatuborera mbega ngo unabonye nazijya talent detection zo ziba urabona batanga ati babaho babagaho umva ico rero usanga rero umuririmbyi rero ase talent buri asigaye hakora n'amafaranga cyane kugira ngo koreza collaboration zikomeye koreye ama power play kuma international TVs n'ibindi umva ngo makenerwa nyine ama funds umva byose ni ibintu bimusanga umuririmbyi wo muri Afurika ikari founding himself ariko arondora uburyo akoresha ariko arondora yanganzo umva isibira too much kosa ngari mu zigu ko uremereye iyo niyo mbogabizi ikomeye nagenda ahura nayo ya sorry nkaya nyangurura mu nyambeho yambeho ya yambe iri gutuma ndirimba nani ngize imbogamizi hanyuma izo mbogamizi wenda zirumvikana abantu benshi bahuye nazo ariko ntago bitubuza n'ubundi kubona ko hari abantu bakoze bashizemo imbaraga nyinshi hanyuma iyo ni indirimbo imwe mwabonye mu ndirimbo za Masterland ariko nanone turi kubereka zimwe mu ndirimbo ziri kuri album aheruka gushyira hanze iyo mwarimu bazikureba yitwa nzobikora ariko hari n'indi dufite nayo ni kuri album yaheruka gushyira hanze yitwa gospel yitwa Sabgi gospel indirimbo nayo twabahitemo kumuza kureba iri mu za hafi maze gushyira hanze reka tubanze dufate umwanya turebe iyo ndirimbo yitwa Sabwe nayo ni iyo umuhanzi yitwa Masterland of course kuva mu Burundi ati Sabwe mana yanjye ndatahutse ungenze uko ushaka ni indirimbo ihimbaza Imana indirimbo ihimbaza Imana indirimbo nayo ndayikunze nubishyira indirimbo nziza cyane ko njyewe ubu ngubu biri kugenda inyinjiza no mu isabato Sabato neje. Kwitangira mu kanya. Rumudive. Tuyitangira ku mugoroba saa kumi n'imwe tuba dutangiye. Kandi ugurije muri Serene Disco. Iza kugera ugasanga. Kuri cyo nihimbaza Imana. Iba iza kuba kubihaye. Ubu utangiye kundaburiza. Ibyo ni ibiki? Mfite impanga by the way. Ndohereza impanga yanjye ntabwo ari umudive. Umwana ajyayo ndagura. Uri hasa? Muri impanga uri bukuru butoya ntabwo mbizi nabeshaga reka mpindure ibyo nari mbeshye iyo ushatse umugabo urumva uba ubaye umwe nawe ubaye impanga nawe ndamwohereza gusenga ngenge muri Serene Disco ubwo umwe araba mwese muza kuba muri hose najya gusanga ndabona nasenze najya muri Serene Disco arabariye mbere reshya mu ijuru bazahamagara iyo nomero imwe ibyo bizasigara muri 2020 zaba nihanye bizahita imbabarira amen indirimbo ni nziza cyane gospel music hano i Burundi izakirwa gute gospel music murabizi gikomeye ko maze ko ari naho hatanguye gospel ikomeye murabaza ba Apollinaire ba Fontan ba Dudu ande ni benshi bagiye irakomeye cyane irakomeye neza ko ku isi yose hari ibintu secular na gospel usanga nyine hariho nyine abantu bakomeye muri each part nibaza ko iri Burundi na gospel irakomeye cyane rwose isaba fans benshi ariko jese nashyitse niririmbye ngo nje muri gospel ni nabaye gusa naba inspired ni nabaye nyine nagiye mu nkemu muri mkemu umwuka ama rero numva nyine mbaye nyine nongojwe kuririmba ya ni uko ni indirimbo iri real nyine kuri jewe yego ndayituye abakunzi bose ba gospel bari mu Rwanda ko turaba yego tuvuga kuri album ego wenda tugana no ku musozo gusohora album kuriya ugasohoraho tuvuga indirimbo esheshatu gutyo ntekereza ko atari ikintu cyacyoroshye dusangize experience wakuyemo gushyira ziriya ndirimbo kuriya hanze en fait njye nabikoze ndabitinya nko kuvuga ati ni nka iri nka challenge nyine njyaje kuyiha mugabo byoroshye promotion iragoye kuko deja mu byo navuga nko mu Rwanda mu media ikomeye cyane
congratulations. Thank you. Mwakora neza kandi media yanyu irakurikiranwa cyane. Ndabona ko basubushoze ubushobozi bwo gukura amahitsi. Promoting indirimbo kabahitsi. Ariko twebwe Burundi nase dufite media ariko ziraza ariko usanga hariho nyine urugero nyine mu dusumbya ko gato umva usanga rero promotinga indirimbo zitandatu biragoye ariko rero jese nikoze ngo zose zibe hit navuga ati reka gusa nkore CV kuko iyo use album buse CV y'umu artist ari abamaze kuba umunyamwuga kurushaho kuvuga ngo ni umunyamwuga ati album fise ariko navuga ati ko indirimbo ntifa ndibo nziza ntifa nashaka kuyikorana na video after 2 years n'ibindi igasubika igasurviving ariko album ya kabiri sinzi sore rimwe experience narose ubugore mu kwa mbere nasohoye indirimbo ya mbere muri album ya kabiri naduga hama zikwiye asigaye nk'imwe muri ki kujya bamwe muri hano niko nzobigira ubu kuko nabonye hariho challenge kuko abantu benshi kuko badakoresha cyane ma Spotify ngo bagure ma album ari hamwe usanga bigoye ko rero ibihemeze kiba consumable kira usanga umuntu aguze cassette cyangwa CD yiwe iri ko yose ko n'ama CD akora n'ama cassette akusa ngo bigoye usanga ndiko numiza indimbo y'uyu nuriya biragoye kuzigurisha rero muri ibintu bihugu byacu mugabo still turakeneye kuba ama album turakeneye kuba turi tuyihafira kuba aririmbye bari international ko bikogwa no hanze natwe ntitugire mwihere ko gukora ibyacu kuko muziki ni universal wenda hari nk'ukuntu uyisohora bavuga ati ndashaka ko wenda izakora ikintu iki n'iki sibyo ntabwo apfuye kuyisohora gutyo gusa mu bintu washakaga ko izakora none itakoze ibyo itakoze mu byo washakaga ko izakora itakoze imbogamizi imbogamizi ijambo riri hisi twumve gashya cyambere muri eventi yanjye nari niteze kubona abantu 2,700 cyangwa 7,000 naronse abantu 3,500 n'5,000 umva sinashikanye the maximum ya my expectations ariko byose nyine ni ma lessons ndagira ko nabaye bwa mbere nkoze eventi nini nkaturango n'abahanzi banini b'i Burundi no hanze nakubwira ko nari nazanye wa kibenda ku Kampala nibaza ko ni experience kandi yanyigishisha yangize mukuru yangize umuntu akomeye uko utabikora iyo experience na musumba kuko wewe ntazi ingene bimeze ariko njye ndazi ingene bimeze nibaza ko next nzoba nkura ngenda nkura gusumba step by step dusoza tugana ku musozo Masterland afite gahunda ki afite gahunda ki mu mwaka wa 2022 umuntu ushaka kureba ibikorwa bye gukomeza gukurikirana ibikorwa byawe babonye bike hano ariko afite byinshi cyane nk'uko yakubwiye ko amaze imyaka 10 mu muziki hanyuma umuntu akurikira aho umuntu yakuri ibihangano byawe niba ashaka kugufollowinga niba ashaka kukuvugisha birangire mbega bavuga ati njye wasanga aha wasanga ariko tubwiye na gahunda ufite wenda muri eventment kugira ngo twumve niba koko tuzakomeza kukubona ego nazohita badisipayedi umuntu akavuga ati uyu muhanzi ndamukunze ndashaka kumukurikirana yatangira aho ngaho agahita abona arusegenda banza nyemerere ko inyuma yo kubarangira nubarangira ko no kuri TVT bazohambona rwose kuko twabakuzaniye ntabwo twajya tukubiriye yego thank you hamba nabwiye mu cyangwa tubonane namwe duhure namwe abafanzi nakeneye guhura namwe nakeneye kuganira namwe naba ndi online ku bwanyu hariho Instagram hariho Facebook urundi dukoresha Facebook cyane yego Instagram Twitter hosting username ni I am Masterland bifatanye I am Masterland bifatanye mu ijambo rimwe umva biroroshye hose wakwandika ukacumbona ukashugira follow cyangwa like sinzi ibyo wagira hama YouTube nitwa Masterland official nawe ukwandika Masterland muri Google cyangwa muri Wikipedia cyangwa muri YouTube ucubona bihangano byanjye ndabasaba kuca mugira subscribe kugira mukagwira abantu babizi kacanga sabone wakoresha igifaransa baze bari ibihangano byanjye indimi nyinshi cyane no kunzogera kandi murasabusabinga no kuri TV10
Yeah, I'm going to be a subscriber. Noheli nziza cyangwa Noheli nziza cyangwa Merry Christmas na Happy New Year mwaka wa 2022 2022 mwaka u Rwanda mwe mwaka kuri special kuri mwebwe mwaka wa vision yanyu cyane bose barabizi pe ndanabakeza iterambere bwa mashirika ko amigiti tambiri giza ndakeza n'abaririmbyi b'u Rwanda n'abanye bagi baraterera imbere koko ahamune ikambira ngo uno musi ibujumbura ntago bihangana byo mu Rwanda bigishikaho cyane ariko muri bwa bumwe bwa bucuti bwa ya partnership bwa wa mubano byagenda neza nkaza mukanisizika cyaka cyano niya nyaka cyadi ya mukazi muzo kuri bitera muhadi tukaza hano cyo rintu byiza kuko nimba ufite abafana miliyoni 12 z'abanyarwanda hiyo ngeka kandi 12 nyene z'abarundi bacha 24 kandi umba ubugize se field day ukora ko nini nibaza ko mwige nk'abatangaza abamenyesha makuru ngo bidufasha mwo tukagira urubumwe hagati y'umuziki w'urundi n'u Rwanda byogira umwimbo mwiza canke musaruro muzima ego thank you reka dushimire masterland ndagushimiye ko waje kudusuhuza cyewe ndabashimiye inshuro 10 natwe nigeze ego 10 kuko mwampaye opportunity yo kuvugisha abanyarwanda I'm very pleased kuba ndi hano ndaryohewe cyane nshimira n'abanyarwanda bafashe umwanya kutugukunda ba barundi bumva kintu runo rurimi turi kutavuga ndabashimira cyane niba nifuza ko mwo kipinga mu mfasha igishyira ugishyira ndahari ubuze umusinzi ubure ndahari ndahari kandi ndiye ndeni nzahita mbibabwira ko watakaye nabuze vrema nibaza ko mu bikoga niko nakora hano ndasiri ko ndakora mu studio hano na director na producer hano muzabibona nibaza ko ari ko byiza katugushimire dushimire n'abantu bakurikiye kino kiganiro nubwo tugihari gusa ngiye kubanza muherekeze hanyuma muraza guhita mubona abantu hari abantu babazi gukorera amafaranga bagashakisha abakiriya mu buryo bwose bashaka guteza business zabo imbere abo ngabo baraza bakatugana tukabamamariza nawe niba uri muri abo bashaka gutera imbere muri uyu mwaka tugiye kujyamo tugane tukwamamarize hanyuma ikiganiro cya Chadi The Link Up ngiye guhereza Masterland mu kanya turaza twakira n'undi mutumirwa wacu wa kabiri jya kuri Instagram page yacu Twitter ndetse na Facebook urebe uwo dufite niba utamuzi ati ikiganiro kiracyaranga nahantu mugomba kujya mugomba kumubona nawe n'umuhanzi navuga ngo utagomba gucikwa ndetse n'ibyo akuzaniye ugume hano ndaje mu kanya.